Nongeye kubasuhuza abantu mu gukurikirana ahangaha ibiganiro byacu kuri iyi channel yacu ya Bavandimwe TV. Mwongeye kwirirwa, mbese mumeze mute? Abantu twabanye mu mwaka warangiye, tukaba twinjiye mu wundi mwaka, ndabakunda cyane kandi namwe mwarakoze kutwereka urukundo, kuko ni ibintu byinshi mumaze kugeza kuri channel yacu. Niyo mpamvu mbabwira ngo ndabakunda cyane. Muri uyu mwaka rero ni ibintu byinshi dushaka kugeraho. Niyo mpamvu mbasaba ngo abantu mutari mwakora subscribe kuri iyi channel, ndabinginze ngo mukore subscribe. Numara gukora subscribe, tuzajyane muri uyu mwaka. Muri uyu mwaka ibintu bitagenze neza, uyu nguyu tumaze kurangiza, ibintu bitagenze neza mutubabarire, kuko ni ibintu byinshi bitagenze neza, ariko twizeye ko muri uyu nguyu tugiye kwinjiramo ibintu bizagenda neza rwose. Kandi ikintu kitagenze neza mucyandike muri comment, mutubwire ngo ni hehe bitagenze neza, maze turusheho kongera kwagura ibiganiro byacu kugira ngo buri muntu wese ahangaha kuri iyi channel azabashe kwiga, maze tuzajye kurangiza uyu mwaka umuntu wese wari uri umunyarwanda yaramaze kuba umugande, nta kintu kimuruhije. Ahangaha kuri iyi channel rero, umuntu utubonye bwa mbere, twigisha ururimi rw'ikigande. Ahangaha kuri Bavandimwe TV mubana nanjye muri ibi biganiro, Deo MC, akaba ari njyewe ubagezaho ibiganiro byo kwiga ururimi rw'ikigande kuri iyi channel yacu. Ubwo rero tugiye gutangirana n'uyu mwaka, dutangire twiga ibintu byo tutari twakagezeho n'ibintu twari twaravuzeho bikaba bitarumvikanye neza, tugiye kuzongera tubisubiremo. Icyo mbasaba ni ugukora comment kuri iyi channel yacu kugira ngo tubashe gusobanukirwa byinshi byo twari tutarigeze gufata cyangwa se ibyo tutari twarigeze kwiga, maze ari byo duheraho muri uyu mwaka. Mbahaye ikaze rero kuri iyi channel yacu no muri uyu mwaka, umwaka mushya muhire. Ubu tugiye gutangira muri uyu mwaka twiga ibintu by'ingenzi cyane ibyo tutari twarigeze kwiga. Murakoze, mwari kumwe nanjye Deo MC ahangaha kuri iyi channel yacu ya Bavandimwe TV. Mukore subscribe.